ariko abanyarwanda mwarapfuye mugera ahangaha ku buryo umuntu aza akabarindagiza ari umuntu warindagiye akaza akabarindagiza mugakurikira ntibibe hamwe ntihabe handi bikaba ahantu amagana ibihumbi igihugu se ubwo kiba kikiriho ko mwashize mutabaho ariko ubundi ibijya kubaho byo hari ibyo twari tumenyereye hari ibyo twavutse bamwe muri twe tunashaje amahoro nshuti bavandimwe muhererese mu mpande enye z'isi reka mbasuhuze ni mu gihe kuko muri inshuti zanjye z'akadasohoka reka mbibutse gukora subscribe ndetse like share comment hanyuma dukomeze kujya twubaka buri munsi umuryango mugari. Reka mbabwire rero mu by'ukuri bimwe mu byaranze umuhango wo kwakira indahiro kwa Minisitiri w'Intebe Edouard Ngirente ubwo perezida yakiraga zino ndahiro haje kubaho n'umuhango mu by'ukuri wo gutora abandi bayobozi bazakomeza gufatanya nabo ndetse ari nabo bazafatanya mu by'ukuri mu bijyanye no gukomeza kubaka guverinoma nshya. Reka tubabwire rero mu by'ukuri yuko guverinoma uyu munsi abayobozi mu by'ukuri bazafatanya na Perezida Paul Kagame kuyobora kino kiringo cy'imyaka 5 mu by'ukuri bakomeje kugenda bagaruka ku bintu bigiye bitandukanye. Kimwe mu bintu Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagarutseho by'umwihariko ni imfungwa z'isengero. Perezida Paul Kagame yaje kugaruka mu by'ukuri ku bintu by'imfungwa ryo gufungwa kw'insengero. Insengero yaje kwemeza mu by'ukuri yuko ari business iri gukorerwa mu bwihisho. Azawe ubwe kwivugira yuko ibyo bintu abizi kuva bigitangira ndetse ko yaje kubaganira n'abayobozi b'insengero mu buryo bugiye butandukanye. Ibi ngibi akaba yabikomojeho ubwo abantu bakomezaga kugenda bamubaza ibibazo bigiye bitandukanye we ubwe akemeza yuko nta muntu n'umwe wamuha ruswa kugira ngo avuge ngo ibyo bintu byabaye atabizi. Mu by'ukuri rero iki ni ikibazo cyakomeje kugenda gikwirakwira ku mbuga nkoranyambaga. Abapasiteri benshi baravuga baba ba Rutayisire ndetse n'abandi ndetse n'abapotere Gitwaza, ariko mu by'ukuri hakaba hari n'abapasiteri bagiye bafungwa muri iyi minsi y'imfungwa ry'insengero bitewe n'amagambo akarishye bagiye bakoresha. Uyu munsi rero ibiganiro byabereye mu nteko nshinga amategeko bikaba byagiye mu by'ukuri bigarukaho buri muntu wese akomeza kujujura, ariko by'umwihariko Perezida wa Repubulika Paul Kagame Imana imuha amahoro n'imigisha akaba yaje kubigarukaho. Ese reka tubabwire mu by'ukuri bimwe muri bimwe yagiye yibandaho agaruka kuri ibi bintu mu by'ukuri byo gufunga kw'insengero ndetse zimwe zikaba zaranafunzwe zitazagarukaho. Iki kintu nacyo tukigarukeho. Aya makuru ndetse n'ayandi, ibi biganiro by'umwihariko by'ubucukumbuzi bugiye buboneye tubigarikaho mu kanya. Njyewe ubasuhuza nkanabategura nkabagezaho ni Lion Damuru 777 kuri mikoro. Reka rero tubabwire mu by'ukuri bimwe mu bintu byagiye biranga imvugo ikakaye ndetse n'uburakari bukomeye bwa Perezida nyakubahwa Paul Kagame. Akaba yavuze yuko bimwe mu bintu bigomba kwibandwaho mu gihe umuntu yihesheje ikintu cy'undi, kubera yuko muri zino nsengero bikomeje kugenda bigaragara yuko abaturage bagenda banyagwa bamburwa ibyakabagiriye umumaro. We yagize ati ese ni kuki bimwe mu bintu byakatumye dushyira imbaraga mu kubaka igihugu, mu kugarura umutekano, mu kugwiza ubukungu, bikomeza kugenda bijya mu maboko amwe n'amwe y'abagabo bamwe na bamwe n'abagore biyeguriye iyobokamana. We yavuze yuko mbere yuko izo manza ziba bagushinja ibyaha yuko wihesheje ikintu cy'undi utabiherewe uburenganzira, hazagomba kujyaho umusoro. Ese buri muntu wese agomba gutekereza yuko mu bijyanye n'amaturo mu by'ukuri hagomba kujyaho umusoro? Abapasitoro, ababishopu, abapadiri, ba mufuti na bashehe, amaturo dutanga kugira ngo mukomeze kubaka imiturirwa, mukomeze kubaka ibikorwa remezo byanyu, muzajya mubanza mugatangaho umusoro mugafatanya n'abandi kubaka igihugu. Perezida wa Repubulika Paul Kagame Imana imuha amahoro n'imigisha kuko yagarutse kuri kino kibazo ndetse abantu benshi bari bakomeje kugenda babigarukaho umunsi ku wundi, abandi bivovota bati ese abantu bafunze insengero mu by'ukuri ntibaba bari gufatanya na Sekibi gukora ibyaha? Ariko Perezida wa Repubulika uhagarariye Imana muri kino gihugu yakomeje kubigarukaho avuga ati nimba ari na ngombwa ko bifungwa burundu,
njyewe ako kajagari muri iyi manda y'imyaka 5 mu mpaye ntabwo ngashaka. Byaba ibyo n'ibindi bikorwa mu buryo butanyuze mu mategeko ntabwo mbishaka, ngomba kubisenya ndetse nkabirimbura byiteka. Akaba yagarutse kuri iyi ngingo ubwo abantu benshi bari bakomeje kugenda banuganuga mu by'ukuri yuko ubwo agiye gushyiraho minisitiri w'intebe ndetse akaba agiye kurahira n'abandi badepite n'iki, izi nsengero zigomba kugaruka ndetse izo bafunze zikaba zanafunguka ndetse hakiyongeraho n'izindi nshyashya. Ariko we yabajije abadepite ndetse n'abaminisitiri bari bamwicaye imbere, arabaza ati ubu buri muntu wese mu by'ukuri ni ngombwa yuko yagira urusengero mu gikari we, hanyuma mugakomeza kwigwizaho imitungo mugerekaho n'imishahara tubahemba? Perezida wa Repubulika Paul Kagame Imana imuhe amahoro n'imigisha, kuko yakomeje kugenda avuga yuko mu by'ukuri ibi bintu atabishyigikiye, ndetse we na minisitiri w'intebe n'abandi bantu bakomeje gufatanya kuyobora igihugu badakwiye gushyigikira mu by'ukuri ubu buriganya ndetse n'ubusambo bamwe mu biyita abahanuzi ndetse n'abapasiteri bakomeje gukorera abaturage b'igihugu cy'u Rwanda. Ibintu byakomeje kugenda ndetse bisobanuka ubwo Perezida wa Repubulika yavugaga ati ntabwo nzihanganira buri muntu wese uzagerageza kwambura abanyarwanda ibyakabagiriye umumaro akajya kubyubakisha ubutunzi bwe ndetse no kubirira abana be mu mashuri. Ugasanga abana banyu biga mu mahanga badashobora kwiga mu mashuri aciriritse cyangwa se aciye bugufi yo mu Rwanda. Ugasanga abo ngabo muri kunyaga imitungo, muri kwaka amaturo, muri kubaka insengero z'ibitabashwa kugira ngo mugwize ahantu muzakomeza kugenda mwamburira abaturage. Ibi ngibi ntibikwiye. Ese mu by'ukuri nkawe uri kureba iki kiganiro, muri comment mu by'ukuri ni igiki kintu watubwira mu by'ukuri ku bijyanye n'uku kuntu abapasiteri bakomeza kugenda bishongora ku baturage? Ugasanga umupasiteri agenda mu modoka ya Range Rover imeze nk'iya perezida neza ya miliyoni 500 cyangwa se 450. Ugasanga ahubwo we wamuhaye ayo mafaranga ntubasha nibura no kubona ifunguro ritunze umuryango wawe, haba mu gitondo cyangwa saa 6 nimugoroba. Ugasanga abana bawe birirwa ku muhanda basabiriza abahisi n'abagenzi, ubaciriye mu kanwa cyangwa ubatsa uwo bahaye akarindazi. Ibi ngibi biragayitse ku buryo bukomeye cyane. Ari nayo mpamvu ngiye nshimira Perezida wa Repubulika Paul Kagame wakomeje kugenda agaruka kuri iyi ngingo. Mu by'ukuri usanga yarabaye agaterera nzamba n'akamena amatwi haba muri Afurika, ndetse mu by'ukuri ari nabyo yakomojeho avuga ati iki ni ikibazo cyo kuba abanyafurika. Ababaza ati iki ni ikihe kibazo mufite mu mitekerereze? Ababaza ati mu by'ukuri muzageza hehe? Ari nabyo kwitangiriro yakomojeho akavuga ati mujye mukomeza. Ese mu by'ukuri nimba umuntu Imana yamugutumyeho, ni kuki wowe itakubwira ubutumwa bwawe? Imana siragutinya? Ntabwo Imana itinya umuntu uwo ari we wese yaremye, kuko twese twemera ko turi ibihangano by'Imana. Reka mbabwire ko bamwe mu bapasiteri ubu ngubu bamaze no gutabwa mu mazu y'imbohe kubera yuko mu by'ukuri bakomeje kugenda bagaragara bameze nk'abasuma cyangwa se ibisambo, bitwikiriye Bibiliya na za Korani ndetse n'ibindi bitabo by'iyobokamana. Ugasanga mu by'ukuri bari kugenda babahenda. Reka mbabwire yuko mu by'ukuri izi nkuru ndetse n'izindi bimwe mu byegeranyo bigiye bikomeye cyane abantu benshi bagiye batinya kubagezaho, ngiye nzajya ngenda mbibagezaho kuri channel y'Abanyarwanda, kuri channel yanyu. We nyemerera ukore subscribe, like, share na comment, utubwire mu by'ukuri zimwe mu ngingo twazajya tugenda tugarukaho. Iki ni kimwe mu biganiro Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagarutseho ubwo yakiraga indahiro, ariko nyuma yaha akageza ku baturage ijambo rikakaye ndetse rifite ubwenge ndetse n'ubuhanga bukomeye. Ese mu by'ukuri wowe nimba umuntu agusanze mu rugo akakubwira yuko ari kuguhanurira iby'Imana yamutegetse kukubwira, kuki utagenzura ngo urebe nimba atari umusazi? Ese uwo muntu mu by'ukuri wambaye inkweto zacitse, utaborosa, udasokoza, mu by'ukuri utekereza ko ariwe Imana yaba iri kukoherezaho, cyangwa ari kwishakira amaronko ahubwo ari kwishakira ibitunga umuryango we? Warangiza nawe ngo Imana ubwo yakuntumyeho reka nguhe ibyo nari ntunze byose, ukamusinyira sheke, ukamuha $1,000, ukamuhereza ibintu bya mirenge umuryango wari kurya igihe kirekire, ukamuhereza amafaranga wari kwifashisha uri kubaka igihugu ndetse uri no kubaka iterambere ryawe bwite. Perezida Paul Kagame yavuze ati mujye mubanza mugenzure murebe nimba atari abasazi. Ati ukabona umusazi akaza akakuyobya nawe hanyuma ukamukurikira. Ibyo ngibyo byaba ari ibiki? Ari naryo jambo yashoreje avuga ati ngiyewe ibyo ngibyo simbishaka nta nubwo nzabishyigikira, kuko ntabwo bihamanya n'agaciro ndetse n'uburenganzira bw'agateka kazina muntu.
iyi nkuru tuyikesha Kigali Today kuko niyo yabashije kubanza kuyitangaza bwa mbere. Abantu bose bakomeje kumirwa baravuga batese mu by'ukuri insengero zirafunzwe by'iteka. Hoya ntago zifunzwe by'iteka, ahubwo hazakomeza kujya hakora insengero ziri gukora mu mucyo, ndetse kandi zigaragaza ibyo nibura bishobora kugaragaza yuko nibura bari gukora ibintu bijyanye no kuyobora inzira abantu ku nzira y'agakiza. Ari nabyo Paul Kagame yagarutse ababwira ati nimuyobora abantu ku nzira y'agakiza aho kubayobya mubajyana aho badakwiye kujya. Mwibahunye imitungo yabo, ahubwo nimuberekaho imitungo ituruka. Nimba Imana yaravuze ati nge ndi Imana ishobora byose, ni gute mwe mushobora gutekereza ndetse mukanabwira abaturage yuko Imana ikeneye amaboko yabo kugira ngo ibeho? Imana ntabwo ibeshwaho n'abantu, ahubwo abantu babeshwaho n'Imana. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakomeje abikomozaho kugira ngo abantu bafate umucyo kuri iki kintu abantu bari bamaze iminsi bahwihwisa. Ari nabwo yavuze ati kuri social media abantu bakomeje kugenda baharabika ndetse banavuga ibintu bigiye bitandukanye. Ugasanga abantu bakomeje kugenda batangaza ngo leta yafunze insengero, ariko mu by'ukuri batazi nyirizina icyatumye zifunga. Ese nimba abantu bakomeje kwigwizaho imitungo karundura, mu by'ukuri bakomeje kwaka abaturage imitungo yakagombye kubibatunga, ugasanga bakomeje kwigwizaho ibijyanye n'imitungo y'akataraboneka, nyamara abo babyaka birirwa ku muhanda basabiriza. Ibyo ngibyo murumva koko biciye mu mucyo? Nimba insengero ari ukuyobora abantu ku gakiza ndetse no kuyobora abantu ku nzira igana ijuru, ntago byari bikwiye yuko abantu bakomeza guhunywa imitungo yabo y'agaciro, ndetse ukanasanga abana babo batesetse kandi mu by'ukuri ibyo byose babikora kugira ngo insengero zikomeze ziyubake. Reka rero tubabwire ko izi nkuru ndetse n'izindi z'ingirakamaro, ibi byegeranyo by'ingenzi kugira ngo mukomeze kubaka ubuzima, haba kubona amafaranga, haba kugira ubuzima buzira umuze, ubuzima mizi apana ubuzima amashami. Reka tubabwire ko tuzakomeza kugenda tubibegeranyiriza, kandi nta handi mubikura ni Damuru TV show. Kora subscribe, share na comment, ubundi ukomeze kugenda uduhereza ibitekerezo byawe uko byumva. Hanyuma natwe dutoranyemo zimwe mu ngingo z'ingenzi tuzajya dukomeza kugenda tubaganirira. Njye ubakusanyiriza nkanabageranyiriza ibi byegeranyo by'akataraboneka. Ni Lion Damuru 777 kuri Mike. I love you. Ciao ciao. Hasta la vista. We love you enough. Ikindi noneho nacyo kiraho cyane maze iminsi cyumva narakihoreye, ariko none ndagira ngo nkiganire nawe. Amaze iminsi mbona ku mbuga zikoranya amakuru ibintu bijyanye na churches, ibiriziya cyangwa n'amakanisa ibiki. Iminsi mbibona kandi sibwo bwa mbere. Hari ubundi icyo kibazo cyavutse, sinzi niba bamwe mubyibuka, hari abantu basa n'abijijisha ntibagire memore. Ikintu cy'amakanisa ni iki? Murabanza mugahera ku induru ikavuga bafunze amakanisa, babanje ugahera kuvuga ngo ariko ubundi yagiyeho ate? Amakanisa cyangwa ni iki? Ukabona amakanisa mu Rwanda, ngo amakanisa bafunze ibihumbi. Amakanisa ibihumbi ni iki? Mwarwaye iki koko Abanyarwanda? Ariko ngira ngo ni ibibazo byo kuba Abanyafurika dufite ikibazo rwose. Imbaraga twari dukwiye kuba dukoresha gukemura ibibazo bya buri munsi bitureba, biduha umutekano, bituzamurira ubukungu, bituma umunyarwanda atagira inzara, atagira biriya bibazo navugaga, zose mugiye kuzimarira mu bintu.
ko twagize iki kiganiro tukakiganira bihagije ndetse bigasa nkaho hafashwe umwanzuro, habaye iki nyuma yaho ku buryo twongera tugasubira hahandi? Ubu koko mwebwe nk'abanyarwanda n'aba bicaye, mwebwe abadepite mwicaye hano ubwanyu, ubu hejuru yo kuba umudepite mwumva mufite aho mushingira ku buryo buri wese muri mwe yagira ikanisa mu gikari cye? Ukaba umudepite, ukaba umupasitori, ukagira ikanisa, warangiza erega abantu bakishyura, bakabishyura. N'udafite na wa wundi wabujije ibikorwa byari bikwiye kuba bimuha amafaranga, agomba kwishakamo amafaranga akuzanira akaguha. Mu kuvuga rero, abantu bavugishije ukuri, ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite bibonera umutungo wabo. Ni iki? Ni indwara ki? Ugahura abo rero bameze batyo, hari n'ubwo ugira uti wenda bifite ishingiro, ariko wenda niko mubyumva, sinzi, usibye ko bamwe tutabyemera. Uhuye n'umuntu aravuga ngo urareba, nijoro nari ku musozi kanaka, nabonekewe, nahuye n'Imana, navuganye nayo. Wahura n'undi akakubwira nawe ukundi Imana ibyo yamubwiye. Wahura n'undi ni umuhanuzi, arahanura ibizaba ejo kuri kanaka no kuri kanaka. Mbere na mbere njyewe mpuye nawe ukambwira ibyo, nabanza kukubaza niba utari umusazi. Ugomba kuba uri umusazi, niho nahera. Icya kabiri, nagusaba ubuhamya, evidence. Ibi ngibi uvuga by'uko warayihuye n'Imana, ibyo yagutumye cyangwa yakuntumyeho, nyereka gihamya. Ariko abanyarwanda mwarapfuye mugera aha ngaha ku buryo umuntu aza akabarindagiza, ari umuntu warindagiye akaza akabarindagiza, mugakurikira, ntibibe hamwe ntihabe handi, bikaba ahantu amagana ibihumbi. Igihugu se ubwo kiba kikiriho ko mwashize mutabaho? Ariko ubundi ibijya kubaho byo hari ibyo twari tumenyereye, hari bitwavutse, bamwe muri twe tunashaje turabisanga, byamenyerewe abantu. Ibyo ntabwo nzirwa njya kubibaza, nubwo niyo naba hatari ibyo nemera, nta mpaka najyamo cyangwa nta rubanza najyamo, ndabyihorera bikamera gutyo. Ariko ibindi by'amafuti bidusanga hano, mwebwe abantu bakuze, abantu bazima, abantu mufite ibyo munyuzemo, umuntu akaza akarindagiza igihugu cyose, agafata igihugu akakigira ingwate, namwe mukarindagira mugakurikira. Uwaturuze se ubwo yarakarabiye, wa mugani w'ikinyarwanda. Abandi ngo muraho, mwagiye mu mashuri, mwarize, mwaraminuje, muraho, muri abantu b'abirasi, babandi ba VIP, barangiza
ugashukwa n'umusazi ukamukurikira ntunamubaze utari kurantwara he ariko handi muranabizi hari nabo bicaga hari nubwo abantu bica rimwe niba mujya mukurikira amakuru simbizi nko mu bindi bihugu umuntu umera cyo w'umusazi agatwara abantu akabatwara abantu benshi magana ngahe akababwira ibyo bakora akababuza kurya akababuza gufata iki akababuza kugira gute abantu bagapfa murabizi murabumva murabikurikira cyangwa n'ibyo mpimba byose nibyo mushaka mwebwe nibyo mushaka kubamo ibyo mushaka uwo muraha muhagarariye abaturage b'u Rwanda barabatoye ngo mwarangiza n'ibyo murimo niba mushaka kuba abapasiteri muve mu budepite mugende muba abapasiteri ariko nabwo mbere y'uko muba abapasiteri cyangwa muba amazina yabo sinyazi neza ibyo bindi mujyamo mujya gushuka abantu mukabahanurira wabanje ukihanurira se urajya guhanurira abandi bantu ngo babwire ngo bazaba batya wowe wabanje ukamenya ibyo uzaba wowe uri icyo ntazi urajya gushuka abantu ngo biragenda bikajya no muri politiki ni nko kuyobya abantu bakajya mu bwonko bwawe bakaguhindura uko ugomba gutekereza uko ugomba gukora buri kintu ibyinshiga bizanaturuka no hanze byo kuza kuvuga abanyarwanda ukuntu bagenda n'ibintu bakora mureke tubazanemo urujijo bakaza bigize ibitangaza namwe mugakurikira ntawe utekereza ntawe ubaza ntawe ugira ati nuje hari izindi manza nyinshi ngo abashinzwe ubutabera bamwe barabizi hari uburyo bwinshi bwo kwica abantu bagapfa bakaremba cyangwa ukabambura ibyabo na bike bari bafite bakayobora hari abandi baza bakubwira ko bagiye kukugira umukire ukabanza kwaka duke wari ufite uteza n'igihumbi aho ukakizana bakaguha bitatu ukagenda ukabuze uriya muntu ukongera ukagaruka watanze igihumbi wavanyemo bitatu bikajya kurangira bakuvanyemo 20 ibyo nabyo ntimubizi ntibibabamo hano hari utabizi ibyo rero byavuye naho bijya no mu madini bijya no mu nsengero bijya nabyo biba bityo ubu abanyarwanda mwararindagiye mufite icyo kibazo ariko ubundi izo nsengero cyangwa ayo madini n'abayayobora n'iki ubundi ntibifite uko bigomba kujyaho niba ari ibintu hari amategeko abigenga niba byujuje ibyangombwa ibyo birumvikana mwebwe nk'abadepite muzashyireho n'uburyo bw'ibyo byangombwa ni ibiki maze rero baragiye ukuntu babarindagiza umuntu waje akora ikibi ariko yitwikiriye Imana wari kuvuga ngo ariko se umuntu uvuga ibintu by'Imana ndamuvugaho Imana ntinyumva nabi ariko uyu muntu uko ari nkawe nawe uko ari umuntu nkawe wagiye ahubwo we wagiye kumwemerera guhinduka Imana gute n'umuntu nkawe ntabwo ari Imana ibyo avuga n'ibyo akora uba ukwiriye kugira icyo bibazaho ntabwo mwese mwabindindagizi mukaba u Rwanda bakarusenya ejo mugasangaga n'ibi byose tuvuga dushaka gukora biteza igihugu imbere
hari umuntu waje abica mu mutwe ku buryo n'inshingano mufite cyangwa ari ibyo mwagombaga kwikorera mwebwe ubwanyu ari n'ibyo mukorera igihugu mukabivaho mukajya ku bindi. Icya mbere, ibyo byose mvuga hari amategeko ariho, cyangwa se niba ashaka hari biri na ngombwa kuyanoza, hari ibitari biriho muri aya mategeko, muri hano n'abandi banyarwanda mushyiraho ayo mategeko atugenga tugomba kubahiriza kugira ngo tutaza kuba abantu bari aho bintuza gusa. So bigomba kubahirizwa rero. Ibitubahirije amategeko ntibikwiye kubaho. Ubwo nabwo nabonye ku media bavuga ngo ibi bintu ariko banza perezida atabizi, ibintu byo gufunga insengero ni icyaha. Ndabizi. Ntabwo nshaka wumpa ruswa ngo munjyaho mu izina ryiza ngo buriya byabaye ko atabizi kandi mbizi, ahubwo sinabishaka na busa. Ibintu by'akajagari aho ariho hose, noneho niyo byaba biri mu madini, ntabyo nshaka, nzabirwanya rwose. Niyo mpamvu mwebwe nk'abadepite n'abandi mufatanyije n'izindi nzego hajyeho uburyo buyobora abantu mu nzira yumvikana budafite uwo buhutaza. Iyo mvuga budafite uwo buhutaza ntabwo mvuga muri abo ngabo babirimo bakora ibyo, bo bakwiye guhutara. Abo mvuga badakwiye kugira icyo bahutaraho ni aba baturage mukwiye kuba muyobora abanyarwanda, nibo mvuga. Abanyarwanda mubeshya mukabajijisha mukabatwara aho badakwiye kuba bajya, mukabambura na bike batunze, mwebwe mukabigira ibyanyu, bigomba guhagarara byanze bikunze. Icya gatatu rero noneho nzabagiraho inama nabyo mukakireba niba atari ko bikwiye. Aba bantu bateka umutwe bakanyura muri ibi by'amadini, makanisa mu biki, bakambura abantu ibyabo, bagatwara amafaranga, umutungo wabo, biraza gutuma dushyiraho umusoro. Umuntu araza gutunga, umuntu ajye asorera icyo yinjije. Waba wakinjije ku binyoma, wabeshya abantu ukabatwara ibyabo, igihe urwo rubanza rutaracibwa rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki, bikabanza hajyeho umusoro. Naho gukora bizinesi uyinyujije mu nsengero ngo ntawe ayo wiba abaturage ati nibura tuzayagabana. Ajye muri leta, ajye gufasha abo tuzasanga baragiriwe nabi. Ako kajagari gacike, kandi ntaho bihuriye. Iyo babivuga barabidramatizing, barabikabya bigasa nkaho leta yafunze insengero, yafunze ibintu byacitse, bikavuga mu isi yose, bigasa nkaho hateye ikintu cyo kwanga kwemera cyangwa cyo kwanga Imana cyangwa cyo kugira mureke kubeshya. Abantu bareke kubeshya, ntaho bihuriye.
ntabwo uzaza witwikiriye ikinyoma cy'Imana ngo wice abantu, abo bantu wica nabi Imana, uburenganzira se urabuvana hehe? Nanjye mfite uburenganzira, ubwo wenda nanjye nabuhawe n'Imana, bwo kurengera abayo. So ntabwo waza ngo untere ubwoba ngo ntambara. Rwose bigomba guhagarara, ndabibabwira, kandi bihagarare bitaragera kure cyangwa bitere n'ibindi bibazo bitoroshye. Bihagarare. So abari bazi ko ntabizi, ndababwira ngo ndabizi cyane rwose, kandi nsubiremo, bikwiye guhagarara, bikagira uburyo binyuramo, kigiye kubakwa, kigiye kubaho, hanyuma no mu nzego za leta, abazikorera, abazirimo, abafite uko bemera, ibyo bemera, ibyo bakurikiza babikurikize mu buryo bw'amategeko, batandukanye ibintu, batandukanye kuba minisitiri ukaba n'umupasitori at the same time. Aho ngaho turahitamo kimwe. Ntabwo ari icyaha, ushobora kubiba byombi, ushobora kuba ibintu byose, ariko kugira ngo tutangiza akazi dushinzwe gukorera Abanyarwanda, bigomba kugira uko bitandukana.